Bano bacu mwongeye kwirirwa. Nkwibutsa ngo tugiye ko dutangiye isomo ryacu nanone. Wowe ushaka gukora subscribe, ushaka gukurikirana amasomo yacu, azajya ukomeza ugakanda aha ngaha hagati. Mwe mwasuze muri mutyeyo, nkugamba gwe oyagala kola subscribe, gwenyiga wano, nyiga subscribe, gumye ng'ofuna ebitukwatako mu kuyiga Oluganda n'Olunyarwanda. Endimiro yaffe bayagala gitujjako, endimiro yaffe bayagala gitujjako. Umurima wacu barashaka kuwutwaka, umurima wacu barashaka kuwutwaka. Abo ngabo bagiye no kurega ariko ntacyo byatanze, abo ngabo bagiye no kurega ariko ntacyo byatanze. Abantu abo bagenze no kuwaaba naye tibiina mugaso. Abantu abo bagenze no kuwaaba naye tibiina mugaso. None ubu ngubu twakora iki kugira ngo umurima wacu tuwugarure? None ubu ngubu twakora iki kugira ngo umurima wacu tuwugarure? Kakati tusobola kola tutya ng'endimiro yaffe ekomewo? Tusobola kola tutya ng'endimiro yaffe ekomewo? Nanjye ntago mbizi icyo twakora kugira ngo umurima ugaruke. Nange simanyi icyo nsobola kola ng'endimiro yaffe ekomewo. Bayinange ngatulabye, Mana yanjye ko duhuye n'ibibazo. Rero nkwibutsa ko ibingibi tuba tuvuga ni ukugira ngo wowe ubwawe aho uri hose ugende ubasha kuba nawe wavuga Urugande cyangwa Ikinyarwanda. Ntabwo ari uko ibyo tuvuga biba ari ibintu biba biri aho ngaho, ahubwo ni ingero tuba dutanga. Ibintu tuba tuvuga ni ingero tuba dutanga kugira ngo nawe ubashe gukurikirana amasomo yacu, muri make wumve uko Urugande ruvugwa cyangwa se Ikinyarwanda. Kakati ebintu byo tuba twogera just zino example tuba tuwa abantu, naye si okugamba ngo ekintu kino oba nga tukyogedde nga kibeera bwe kityo, naye gwe mwenyine kyetaaga ngo otambuleko mpola osooke olabe ekintu kino nga bakimbuulidde oba nga nkiwulirize bwe biti, kati omuntu ambuuzizza bwe biti nsobola muddamu ntya? Okitegedde? Kuvuga ngo ibyo bintu tuba tuvuga kuba ari ukugira ngo wowe uriya nagira icyo akubaza nawe ugire ukundi kuntu umusubiramo cyangwa se ugire ukundi kuntu umugarukamo, ube ufite uko wabyumvishijeho. Wowe rero habaye hariho icyo ushaka gusobanuza, we cyandike muri comment, nta kibazo turagusubiza. Wowe kandi subscribe, ibindi tuzajya dukomeza tugenda tubikurikirana. Murakoze.